Mu bicu hejuru. Rayon Sport none irakuramo abantu umwuka, ndakurahiye. Rayon Sport, Ruboneka Jean Bosco, operasiyo ite aka kanya kuri biro ya Rayon Sport, niho bari bagiye kurangizanya. Rayon Sport nitinanirwa ku munota wa nyuma ngo bipfe, irasinyisha uyu musore yari ikeneye. Biba byiza bari no kumuzana ari kumwe na Niyomugabo Claude, ariko niba uwo bashoboye ari niyo n'akari Ruboneka Jean Bosco, ntacyo bitwaye. Umukinnyi wari ukenewe mu ikipe ya Rayon Sport, umusore uzi kuyobora tempo y'umukino kuri ekipe, umusore uzi gutanga amapase maremare, amapase magufi, umusore ufite technique nyinshi, ufite imbaraga, ntiwamukuraho ballon mu buryo bworoshye. Muri récupérateur mwiza. Médiane irimo Jingare Isa Jigiba ushinjwa kudatanga ama assist avamo ibitego, irimo Muderi, irimo ba Christian. Ikeneye compétition ya Ruboneka udashidikanwaho, kipe ubundi ikarwana no kujya mu matsinda. Ekipe ya Rayon Sport, Operasite ite ku munsi w'ejo n'ibiganiro byatangiye. Rayon Sport, ariko ubwo hari ibyari byaragiye bikorwa, ariko ejo byari byarakozwe ariko mu buryo bukomeye. Rayon Sport yaporopozaga Ruboneka amasezerano y'imyaka 2 kuri miliyoni 45, bakamuha salaire ya miliyoni 2.5 z'amanyarwanda. Ruboneka akavuga ati zaba ari miliyoni 60 ku myaka 2 n'umushahara wa miliyoni 3.5 mu manyarwanda. Umusore akavuga ati cyangwa njye mbasinyira amasezerano y'umwaka umwe ahagaze miliyoni 35, noneho mumpe salaire ya miliyoni 3.5. Mu salaire wabonaga atava kwizima, ashaka 3.5. Rayon Sport ikamubwira ati ku mwaka umwe yaba ari miliyoni 30 twazemera pe, ariko tukaguhemba miliyoni 2 na 500. Rayon yageze irazamuka ijya no muri miliyoni 3 ku mwaka umwe na miliyoni 30, asinya amasezerano. Rero iranamubwira ati ku myaka 2 waretse tukaguporopoza ikintu, tukaguha miliyoni 30, none tugashaka n'izindi tukazigwemba nka salaire y'umwaka wose, tukazarwana n'undi wa mbere urangiye. Rayon Sport ni abajyange bateye ubwoba. Rayon Sport rero bagira aho bahuriza. Igihari ni iki rero? Bamwoherereje imodoka ya Kia Sorento mu kanya imuvana iwe aho atuye, imodoka nziza. Bareyo ni abatinyi. Umukinnyi nawe ngo ni umurekare yayikundamo, reka nigendere. Rero Rayon Sport yamuhamagaye ngo bajye kurangiza ibiganiro bari batangiye neza ku munsi w'ejo bifatika. Rayon Sport rero ubwo bagiye kuganira, nitinanirwa iraza kumusinyisha. Rayon Sport nitazana ibibazo iramwongeramo, kuko uyu mukinnyi biragaragara ko imukeneye. Icyo bapfaga cyane cyane ni salaire, kuko yari ahagaze kuri 3.5 ajya muri 3, Rayon ikiri kuri 2 na 500, ariko Rayon yageze 3 irazemera kugira ngo imusinyishe, kubera ko hasigaye umunsi umwe 2 bagatanga liste muri CAF ku bakinnyi bazakoreshwa mu mikino nyafurika. Rayon Sport yari ikeneye Ruboneka kabisa. Mureba aya mashusho uburyo imeze neza cyane, umusore ari umuhanga. Rayon Sport yavuye ku izima nyuma yo igiye kurekura Drissa Kouyaté, cyangwa se byanarangiye. Abonye nawe posting avuga ngo iyo abantu batagukeneye ujya aho bagukeneye, ariko Rayon Sport kuri Ruboneka yabikoze deal, ibyo bumvikanye bagiye kubishyira mu ngiro, ariko bashaka kumusinyisha amasezerano y'imyaka 2 nibagera aho bahuriza nuko operasiyo imeze, cyangwa se amasezerano y'umwaka umwe. Shyiraho imiriro myinshi cyane ahubwo rero.